kaze bakunzi b'umuvuduko tivi uyu ni uwa mwanya tubagezeho inkuru zigiye zitandukanye ndetse n'ibiganiro bitandukanye uyu munsi rero tukaba twabazaniye inziraeshanu zingenzi ushobora kubonamo umukunzi urukunda niimpano imano yahaye abantu nyuma yo kubarema ibategeka gukundana hanyuma ngo bashyingiranywe bitya imbyaro zabo zuzura isi yose nk'umucanga wo ku nyanja ngaye nguko rero kanda sabusikribe ku muvuduko tivi ibiganiro byacu inkuru zacu bikugerere ho igihe kugira ngo ubone uguhundagazaho iyi impano y'urukundo ni ngombwa ko ukora ibi byose kuko bizagufasha kubona uw ukunda kandi ukwizihiye wuje uburanga bwiza icyambere uzakora ni ikiba umunyakuru bigaragaza ukuri niba uvuga ko ushobora kubona umukunzi ku mpamvu zitandukanye nyamara wasanga impamvu nyamukuru bitera ario ukuzwiho amanyanga cyangwa se kubeshya muri rusange vugisha ukuri bigaragaza ukuri bizagufasha kubona umukunzi ukwizihiye icya kabiri iyubakemo icyizere kitari igitirano cyangwa se icyitiriro igirira icyizere kandi ugire imyanzuro ufata kandi ukoreshe ubushobozi bwawe nta wundi muntu ugishije inama kugira ngo ukurure umukunzi ukeneye mu buzima bwawe niba umuntu ashaka kugira mu bitekerezo akagerageza kukugira inama ntabwo ibyo ngibyo byatuma ubona umukunzi wowe wumva ushaka ahubwo wowe igirira icyizere wumve ko ushobora kwifatira imyanzuro wumve ko ushobora nawe kugira ikintu wakora kigatera imbere cyangwa se kikagira aho kikugeza rero mu rukundo biba byiza iyo wifatiye umwanzuro kuko ugiye gukunda niwo muba muzamarana igihe kirekire nta wundi muntu uba uzaza ngo abane namwe. ngahe rero igirire icyizere wirememo icyizere kitari icyitiriro kanda sabusikarayibe ku muvuduko uti viyu kanda layike ukoresheya ndetse ujye no muri komenti wandike igitekerezo cyawe kugira ngo turere icyo twahindura ndetse n'icyo twakongeramo icya gatatu funguka niba ukeneye umukunzi kandi mwiza ufite uburanga bwujuje umutima mwiza uzamutima worugo rwawe byongeye ko ufite ingufu uri mu mitekerereze yawe gerageza ufunguke kuko iyi niyo nzira ya mbere izagufasha kubona uwo mukunzi yes umuvuduko TV inkuru zacu ziba zigihoroshye kandi zigihoye amatwi yanyu urumva ko icya gatatu cy'ingenzi ari ugufunguka ntago ufunguke mu mitekerereze yawe urebe ibyo uri gutekereza ese ntibihe niki cyane cyanezi imbere ese umukunzi nakunda tukagerana kure ni uw'uwe ibyo ngibyo nibyo ukeneye mu buzima bwawe kugira ngo ubone umukunzi wakubera inshuti nziza kandi mwarambana icya kane ni uko ugomba guhora wishimye abantu benshi ku isi babayeho mu buzima butandukanye hari abavukiye mu buzima bw'abakire hari abavukiye mu miryango itishoboye ariko ntibikuyeho ko niba waravukiye mu miryango utishoboye ushobora gukira nk'abandi abantu benshi bajya bitakariza icyizere bakumva ko niba waravukiye mu miryango itishoboye ariko bizarangira aho yase ko bizarangira amenya ko nizabikaga zari amagi ubwo rero uri bubwo ugomba guhora wishimye kandi ukumva ko nawe nubwo wavutse mu mirongo utishoboye hari aho ushobora kuva ndetse hari n'aho ushobora kugera icya gatanu ari nacyo cya nyuma tugiye gusorezaho gira isuku isuku ni isoko y'ubuzima kandi nta buzima nta rukundo ntabwo wakunda udafite ubuzima abantu benshi bakundana ni uko baba babayeho utariho ntiwakunda ntago abagiye mu nda y'isi bakundana kuko nyine ubuzima bwabo buba bwararangiye ushobora kuba wicaye aho uvuga ngo uzabona umukunzi uheruka koga muri rimwe uheruka kumesa imyenda yawe muri rimwe hoya ibyo ntago wabona umukunzi uheruka kumesa imyenda yawe umwaka ushize ntago wabona umukunzi uheruka koga mu mwaka ushize Ntabwo bishoboka rwose ndagira ngo nkukuriragaho ukuntu ko bidashoboka ko wabona umukunzi ufite umwanda ndagushishikariza kugira isuku kuko isuku ni isoko y'ubuzima kugira ngo ubone nawe umukunzi we ukwizihiye umukunzi mwishimanye umukunzi mutazicarana ngo wumve hakunukiye uwo ni wo mukunzi urwo ni urwo rukundo rwanyu rushobora gutera imbere ngahe nguko rero twabagezagaho ingingo eshanu z'ingenzi zishobora gutuma wabonamo umukunzi twari turi kumwe n'umuvuduko tv kandi a ukore ukore layike ndetse na komenti murakoze cyane ibiganiro byacu tuzadukomeza tubibagezeho kandi namwe mukomeze kudushyigikira